Aha. Nabazanye ngo dukore ikiganiro, ikiganiro mpaka. Murabona ko mugiye kujya ku ishuri, mumbwire ibyo mugezeho mu kiruhuko mumaze. Va. Basi navangiwe se mwandagarama mwinseka, murambwira ngo va, murabona navangiwe. Reka mbanze mbatere inkuru. Simbuka we nyarukuru kaputara we na apana, ntabwo twaze mu miseko, mwitonde, ngiye kubatera inkuru isekeje, inkuru nyamukuru. Muceceke muceceke batagira twumva. Reka ubwagize utwumva yavuga ngo mujye mumenya ko muri abantu b'abagabo cyangwa muri abagore eshatu bambika amajipo. Ariko uzi ko ikiganiro twajemo kigiye kurangira duseka gusa. Reka mbanze mbatere inkuru rero. Ipusi yakugiriye gutya, icuruza avoka. Ceceka mwikwikiriza se mbere yuko mvuga. Igucururiza avoka, imaze kugucururiza avoka, ubwo ni ipusi ndimo ndavuga, bayita shanso mu gifaransa. Igucururiza avoka, imaze kuzicuruza irazirira, yabuze abakiriya irazirira. Imaze kuzirira ikubitana n'umugabo, arangije arayibaza ati ko ndeba voka zagushiranye wungutse? Irangije avuga ati wahora wahora, ati nahiye, nahombye nahombye. Ese wahombejwe n'iki? Nahombejwe n'uruhuru rwanjye. Ati naziririye nabuze abakiriya ndazirira. None namwe rero mwabana mwe mutangiye kugira gute? Mutangiye kuryoshya inkuru tutarigaho rori tugiye kudisikasingaho nk'ikiganiro runaka tugiye gukomeza. Twabanza tukabwira nk'umuntu twumva akadukorera ka subscribe kugira ngo tubashe gukomeza. Korera Imana nawe wikorera, natwe udukorera, kuko nawe uzahura n'undi muntu agufashe utazi, atazi niyo uturuka, nawe utazi niyo aturuka, akugirire neza, nawe tugirire neza, dukorere ka subscribe, nibyo tugusabye. Tugiye gukomeza ikiganiro cyacu rero nk'abantu b'amaniga. Yego. Kandi muri ibyamamare. Ngiye kubaza uyu nguyu noneho, niko wowe bro mbwira, tugeze kuki? Tugeze ku nkuru ivuga iki? Ivuga mbwira wowe mbwira, tugeze kuki? Ni gute mwicara mu ishuri? Mbega abarimu babigisha ukuntu bagowe. Tugeze kuri i. Koko nyakazane we. Tugeze ku magambo yitwa. Uzi ko mbere nka wa musaza wavuze ati nzi kwandika zeru. Noneho wowe rata, tugeze kuki? Vuga cyane, ntabwo unyongorera. Bwira abatwumva. Tugeze ku kiganiro. Murajiraje, murahopa, murajajwe, mwawe, muratunaye, murajogombwe, muze n'icyiciro mbishyiramo. Vuga cyane nawe wongorera ahangaha. Uri kongorera nde? Jya uvuga uri hariya kumve. Kuki utavuga? Kuki utavuga? Mumwirire sha. Wowe utavuga. Bambwirire we peti. Uyu nguyu yiga mu mwaka wa kangahe? Uri kumva? Wambere iki? Mutangiye no kumvangira. Ikiganiro twashemo noneho tugiye kugikomeza. Uri kumva? Murabona ndi umukomedi. Uri kumva? Ndi umuntu ukaze. Uri kumva? No mu ikaritsiye baranze. Nitwa nde? 900. Banyita 900 comedy. Uri kumva? N'umuntu utanze wese anshakira kuri 900 comedy, akakorera kaga subscribe, bakita akazogera. Kugira ngo rero ibintu bibe ni wane, muceceke twumve tubabwire. Kugira ngo ibintu bibe ni wane, biryohe ni wane, bisaba kugira ngo abantu baba babiryoheje. We mwibangamirana, twaje mu kiganiro, kandi iki kiganiro tugomba kukigaho po. Noneho ubu ukuntu bigiye kugenda rero, tugiye kuzajya ubwo ngubwo wa mbere mwibuka ko muzajya kwiga. Tugiye kuzakoresha buryo ki noneho ngiye kubatoza, tugiye gukora groupe y'abacezi. Uri kumva? Y'abakatamuziki. Kandi tugiye no gukora groupe y'abiga icyongereza. Mureke ngiye kubabwira nk'icyongereza. Not say Kinyarwanda. Not speak Ikinyarwanda. Yes or no? Okay, me, what is your name? My name is. Vuga cyane, speak loudly, speak loudly. My name is Alma Chris. Aluma Chris. What is your name?